Bakristo bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Tuzirikane amasomo matagatifu yo ku munsi mukuru wa Asomusiyo, no kuvuga umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe, umutwe wa 11, umurongo wa 19. Dufate umutwe wa 12 duhere ku murongo wa mbere tugere ku wa gatandatu tugere no ku wa 10. Zaburi tuzirikana ni ya 44 mu dukubo 45. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 15, umurongo wa 20 kugera kuri 27. Ivanjili ntagatifu ni yanditswe na mutagatifu Luka, umutwe wa mbere, umurongo wa 39 kugera ku wa 56. Tuzirikane kuri aya masomo matagatifu. Muri kumwe na Padri Theophile Niyonsenga. Umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye. Igitabo cy'Ibyahishuwe kidutekerereza umugore w'intwari wagaragaye mu nkundura y'urugamba rukomeye cyane, aho icyitwa icyiza kirwana n'ikibi. Uwo mugore ngo yari umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye, naho ku mutwe atamirije ikamba ry'inyenyeri 12. Uwo mugore yari mu ntambara nibura ebyiri kandi zikomeye, kandi zose byaje kurangira azitsinze. Uwo mugore ntasanzwe. Izo ntambara zabereye icyarimwe. Intambara ya mbere ni uko yarwanaga urugamba rwo kuramukwa, rwo kubyara, kwibaruka. Ngo yari atwite, ariho atakishwa n'ibise n'imibabaro y'iramukwa. Urugamba rwa kabiri yarurwanye ahangana n'ikiyoka nyamunini, ikiyoka cyashushanyaga Sekibi, cyashakaga kuvutsa ubuzima uwo mwana wari utegerejwe, uwo mwana wari ugiye kuvuka. Icyo kiyoka gishushanya Shitani. Bibiliya iragira iti, icyo kiyoka rero gihagarara imbere y'uwo mugore wari wegereje kubyara, kugira ngo giconcomere umwana ukivuka. Umugore yaje gutsinda, kuko hari intwaro zikomeye yifashishije. Intwaro nyamukuru yatsindishije izo ntambara ebyiri nuko yiringiye Imana. Arayumvira, arayubaha, aroroshya, maze arareka Imana aba ariyo imurwanirira, ku buryo intsinzi ye yitwa intsinzi y'Imana. Ngo nuko abyara umwana w'umuhungu ugomba kugenga amahanga yose n'inkoni y'icyuma, maze uwo mwana we ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo y'ubwami. Uwo mugore warwanye inkundura yaje kubyara umwana w'umuhungu. Nkuko tubyumvise, uwo mwana ntasanzwe, kuko byongeye ivuka rye ryatumye Imana ubwayo itangaza ko iganje muri we, kandi ko igiye gutura muri uwo mwana, igatura ku isi bidasubirwaho, ndetse ko ivuka ry'uwo mwana bitumye ijuru n'isi byuzura ikuzo ry'Imana ubwayo. Twabyumvise muri iki gitabo cy'Ibyahishuwe Yohane Ntumwa, ngo hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru rigira riti, ngiki gihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami by'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Uwo mwana niwe ubwe ugiye kwiyoborera urugamba, kuvuga agiye kunganira uwo mubyeyi, agiye gukomereza aho uwo mubyeyi yaragereje, maze uwo mwana uzavuka agenga amahanga azagende atsemba ikibi, atsemba icyaha n'urupfu, ku buryo aho azagera hose bakamwakira, icyitwa ubuyobe n'umwijima bizahita bitsindwa ruhenu. Ivuka ry'uwo mwana ni ryo ritangije kandi ritanga ubucunguzi
ndetse ritanga n'ubutegetsi bw'Imana ku isi. Mbese iyo uwo mwana ataza kuvuka, twe nk'abantu kuvuka kwacu ntacyo byari biba byaratumariye, kuko twari kuba tubereyeho gushirira ku icumu ry'icyaha n'urupfu, tukarinda tuzima tutigeze ducungurwa, tutanigeze tubona ubutegetsi bw'Imana ku isi. Nihasingizwe rero uwo mwana wavutse abyawe n'uwo mugore watunganiye Imana. Nihasingizwe izina ritagatifu ry'uwo mwana. Nihasingizwe n'umubyeyi we w'icyubahiro wamwibarutse kandi akabungabunga ubuzima bwe. Twakomeje kuvuga ngo uwo mubyeyi, uwo mugore wibarutse, uwo mugore watsinze, uwo mugore wabyaye umutegetsi w'ijuru n'isi. Ariko si uwo mugore ninde? Uwo mubyeyi watubyariye umucunguzi arazwi, nta wundi ni Bikira Mariya. Si twe gusa ab'ubu tumusingiza ko ari nyina w'umucunguzi, ntabwo ari twe gusa. No mu isezerano rya kera Zaburi yamuvuze ku buryo bw'amarenga, ndetse itangaza ko uwo mubyeyi, uwo mugore, ko azabisa igiteka ryose kandi akazatsinda. Ni Zaburi ya 44 mudukubo 45, tuyisome. Umukobwa w'umwami nguyu atungutse arabagirana, yarimbanye umwambaro utatse zahabu, bamuhingutse imbere y'umwami bamutatse, ahagerana n'abakobwa bagenzi be bamuherekeje, babinjiza mu ngoro y'ibwami, batambagirana ibyishimo n'ubwuzu. Nguyu mukobwa w'inyenyeri 12 ukindikije urugori rwera, umugore watsinze, umubyeyi watsinze, ugera ku Mana yisharaze ishema n'isheje. No mu isezerano rishya tubona uburyo uwo mugore yateye benshi ubwuzu, ndetse hari n'umugore watangariye inyigisho n'imibereho bya Yezu, maze akurizaho kumukurikira. Ntiyagarukira gukurikira kuri Yezu gusa, ahubwo anahita asingiza uwabyaye Yezu ari we Bikira Mariya. Tubisoma muri Luka umutwe wa 11 umurongo wa 27 kugera kuri 28. Ngo nuko igihe Yezu yavugaga atyo, umugore arangurura ijwi rwagati mu mbaga aramubwira ati, no kuvuga abwira Yezu ati, hahirwa inda yagutwaye n'amabere yakonkeje. Yezu nawe ati, hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza. Mbese umugore arimo gushima Yezu Kristo, agashima n'uwamubyaye, ku buryo Yezu Kristo nawe ahishurira uwo mugore ati, dore ibanga ryo kuba mama ari umuhire, kuba ari umutagatifu, ni uko yumviye ugushaka kw'Imana akagukurikiza, akagukurikira kandi akagushyira mu bikorwa. Mbese yemereye Imana ko yinjira mu buzima bwe kandi ikuzuza umugambi wayo wo gukiza abantu. Tubonye abantu b'intungane bahamije ko Bikira Mariya ari intungane, hari n'abandi ariko babihamije Bikira Mariya akiri ku isi, atari yapfa yasinzira gato ngo azamurwe mu ijuru n'umubiri we naruhoye. Na Bikira Mariya ubwe yitanzeho ubuhamya igihe asuye mubyara we Elizabeti. Bikira Mariya ubwe ahamya ko isi yose, abantu bose, amasekuruza yose, uzaterwa ishema no kwitwa muntu wese, uzaterwa ishema no kwitwa ko yaremwe mu ishusho y'Imana, akitwa ikiremwa muntu, azamwite umuhire. Bikira Mariya niwe ubyivugira ati, kuva ubu amasekuruza yose azanyita umuhire. Umuhire bivuga iki? Umuhire ni umutagatifu. Bikira Mariya ni Eva mushya, kuko we yumviye Imana agakosora ibyo Eva wa mbere, Eva ushaje, yoretse yumvira inzoka, yumvira Sekibi, mu gihe Bikira Mariya nka Eva mushya yumviye Imana akora ugushaka kwayo muri rya jambo yavuze ati, byose bimbeho nk'uko ubivuze, byose bimbeho nk'uko Imana ibishaka, rya jambo twita fiat mu Kilatini. Iyo fiat, iyo ndemeye, iyo ndabishaka, iyo ndabyemeye rwose yaranze Bikira Mariya,
niyo yatumye duhabwa umucunguzi wa mwana w'umuhungu w'Imana watuvukiye kuri Noheli, maze jambo yigira umuntu, Imana ubwayo yigira umuntu, ibana natwe kugira ngo iduhe kugira uruhare kuri kamere mana yayo. Tuzi neza ko na Elizabeti nk'umuntu w'intungane, nyamara mu kwakira iwe umubyeyi Bikira Mariya, yahise aca bugufi aramutsa ubutoni rudasumbwa bwa Bikira Mariya, maze ajyaho aramusingiza. Ya sano y'ububyara bari bahuriyeho bahuje, iyo ntiyataye agaciro, ahubwo yagize agaciro kisumbuyeho, kuko Bikira Mariya yitwaga umutegetsi, nyina w'umutegetsi wa Elizabeti. Elizabeti ati, wahebuje abagore bose umugisha n'abitwa intungane bose, ni nko kuvuga ngo usumba abamarayika n'abatagatifu bose, wahebuje abamarayika bose umugisha, n'umwana utwite arasingizwa. Elizabeti akomeza agira ati, mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Ati, byongeye urahirwa, uri umuhire, kuko wemeye ko ibyo watumweho na nyagasani bizaba. Elizabeti nawe yahise yinjira mu rutonde rw'abateye imboni hakiri kare ubutungane, ubutagatifu n'ubuhire bya Bikira Mariya. Bikira Mariya ni umuhire wajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Ni mu gihe kuko Imana yamutunganyije mbere y'igihe, iramutegurira, amusukura, imugenera kuzaba ingoro nzima muntu y'umwana wayo Yesu Kristo. None se Imana Data ishobora byose yari gutegurira umwana wayo bareshya bahuje ubumana, yari kumutegurira kuzasamirwa no kuzavukira mu ngoro ihindanye, mu ngoro nyacyaha, mu ngoro ndangwa cyaha? Ntibibaho. Waba ufite ubushobozi maze ukubaka inzu ya kenyege cyangwa ya nyakatsi uzaturamo? Imana mushobora byose ni gute itari kwigenera ingoro nzima itunganye ntagatifu izaturamo amezi 9 nk'Imana rwose n'umuntu rwose, ingoro izamubyara, ingoro muntu, kandi ingoro muntu izamurera, ikazamwakira n'igihe azaba yaciriye ku musaraba, ndetse nawe akazaba umuhamya w'izuka. Bikira Mariya yabaye ingoro nzima muntu yigenewe n'Imana, kandi yegurirwa Imana burundu. Niyo mpamvu Bikira Mariya nubwo ari umubyeyi wacu nk'abemera, mbere na mbere ni umubyeyi w'Imana, ni umwihariko w'Imana. Bikira Mariya yarinzwe icyaha cy'inkomoko n'ibindi byaha, kuko Imana Data yamugeneye kuzabyara kimuntu umwana wayo Yesu Kristo, umukiza w'abantu bose. Koko izina ry'Imana ni ritagatifu, kandi ubwayo ni isoko y'ubutungane bwose. Imana nyir'ubutagatifu yatagatifuje Bikira Mariya ibigirishije amaraso Kristo wayo azamenera ku musaraba, maze Imana ibicunguye Bikira Mariya mbere y'igihe. Kubera ubwo butungane Bikira Mariya akesha kuba nyina w'Imana na nyina w'abemera bose, Bikira Mariya yarapfuye ajyanwa mu ijuru na roho ye n'umubiri we. Ntiyari kumenyana n'ubushanguke, kuko tuzi neza ko ubushanguke, kubora, gushanguka, ibyo byose bituruka ku cyaha, nyamara we yarakirinzwe. Marayika Gaburiyeli watumwe n'Imana ahamya neza ko Bikira Mariya ari muzirabwandu, ko ari umutoni, ni ukuvuga uwuzuye ineza n'inema by'Imana, ku buryo nta kanya na gato k'icyaha muri we. Marayika Gaburiyeli yabihamije neza agira ati, ndakuramutsa mutoni w'Imana, nyagasani ahorana nawe. Ni ukuvuga ngo ishime, unezerwe mutoni w'Imana, we watoneshejwe n'Imana ukaba usendereye inema zose z'ijuru, kandi uhorana n'Imana, Imana ihorana nawe. Uku kwemera niko kwaranze Kiliziya kuva mu ntangiriro, ndetse hirya no hino ku isi abakristo bagiye bahimbaza ko Bikira Mariya ari umutoni, umuhire utazamanywe icyaha, umuziranenge, isugi, akaba ndetse n'umubyeyi w'Imana n'uwa Kiliziya. Bityo abakristo guhera mu binyejana bya mbere bya Kiliziya, gukomeza mu ruhererekane rwa Kiliziya kugeza na n'ubu,
abakristo bazirikana ijambo ry'Imana, bazirikana Bibiliya, ntibahwemye kwemera no kwemeza ko Bikira Mariya yajyanwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye, kuko nta cyari kumuziga kumuzitira, kandi yararinzwe icyaha. Icyaha nicyo kiduheza mu marimbi, nicyo kiduheza mu mva. Ni muri urwo rwego, tariki ya mbere ukwezi kwa 11 mu mwaka w'igihumbi 1950, Papa Piyo wa 12 ahereye ku byanditswe bitagatifu no ku kwemera kwa Kiliziya kwahuranye ibinyejana byinshi, yatangaje ku mugaragaro ko ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya Asomusiyo ko ari ihame ridakuka kandi ritagibwaho impaka, icyo bita dogme de foi. Gupfa kwa Bikira Mariya kwabaye nko gusinzira, maze kubera yarinzwe icyaha ndetse na cya kindi kimwe twese twavukanye cya kinkomoko, we yarakirinzwe. Niyo mpamvu yapfuye akajyanwa mu ijuru, gupfa kwe kukagaraga kukaba ari nko gusinzira, akaba arajyanwa mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Umunsi mwiza rero wa Somusiyo, uyu munsi udutere ibyishimo, udutere ishema n'inema yo gupfa neza, gusaba gupfa neza, dutunganiye Imana, twumvira Imana, tukiringira Imana. Nyagasani Yezu Kristo, wowe nyiri neza, ukomeze utube hafi, maze n'uzaza uzadusangane impuhwe kandi udusanganize impuhwe. Wowe ubaho ugategeka iteka ryose. Warakoze kuduha umubyeyi Bikira Mariya, we wajyanwe mu ijuru akabasumba abamarayika n'abatagatifu bose. Dutete twifitiye umubyeyi, kandi umubyeyi wacu Bikira Mariya aduteye ishema. Ni umubyeyi w'Imana, umubyeyi w'abemera, umubyeyi wa Kiliziya, umubyeyi uduha icyerekezo cyiza cyo kuzatura mu ihirwe ry'ijuru. Asomusiyo nziza kuri mwese.